ndashaka gukora comment ku bintu na Ricardo bavuze kimwe kuri kimwe. Ricardo yatangiye avuga ngo Rayon ngo APR ngo ifite ngo ifite amafaranga ya leta, ngo police ifite amafaranga ya leta, ibyo nta muntu utabizi. Ibikombe niba ari bitandatu Rayon Sport ifite yabitwaye, APR ibona iyo support ijana ku ijana. Siko bimeze? Ko bimeze. Nta gice kirimo aho rero. Nta nkuru nshya irimo. Amafaranga babona bugeserera yabona ntibibuza koreye yitsinda, sibyo? Nizindi. Ibyo ni ugushaka kuyobya, ibyo bita kuyobya uburari. Rayon Sport ifite stati yayo, sibyo? Kandi yabayeho ariko ibayeho kuva kera. Ibyo rero sibyo. Byaba byiza iyo support yibonye ariko no mu gihe idahari hari ukuntu yabagaho. Eme yavuze ati ndi umwubatsi. Nk'umwubatsi ndeba fondasiyo mbere y'ibindi. Fondasiyo ya Rayon Sport ni iki? Umusingi wa Rayon Sport wari iki? Wasosiyasiyo ahubwo. Wasosiyasiyo ya Rayon Sport. Ni abanyamuryango ndetse na stabilite yawo. Batawurwaniramo byibuze ikaba ifite aho iri. Eme. Ujya kurya akanyoni nta buri zina kita. Ntagabareyo bigeze barwanira mu ikipe yabo. Nese byageze muri RGB gute kugira ngo bakemure ikibazo? Byageze muri RGB kubera umuyobozi wagiyeho. Urumva? Nawe mu by'ukuri uje atamenyereye ukoreye isanzwe, kuko nawe abenshi mu barundi bari bamuzi, yaje n'ikimanuka nawe mu gihe gito, bamugirira icyizere. Bamubwiye kuvaho nk'uko bakuyeho abandi aranga. Urakoze. Ajya muri RGB kandi tujye twumvikana. Ibyo tubona n'amaso yacu. Urakoze cyane. Eme, ibyo wica mu ijambo. Ibyo tubona n'amaso yacu. Ibyo tubona n'amaso yacu. Ntugatekereze ko ariyo reality. Muri RGB uvuga ntago uzi ibyaberagayo. Muri Ministeri ya Siporo ntuzi ibyaberagayo. Ntuzi n'abari babiri inyuma. Uretse kubyitirirwa bareyo. Ariko ntuzi Sadati na support yari afite. Ntuzi hari ibyo utazi. So reka tureke kubiterura ngo tubitereke ku bareyo. Ari nayo mpamvu uyu munsi abantu bifata ngo ariko urabona umuntu washobora bareyo, ibyo sinjya mbyemera. Abareyo ntago ari abasazi ku buryo ubwabo badashobora kugira umuntu ubayobora. Narakubwiye ngo Rwagacondo yavuyeho arasimburwa neza mu mahoro, ntawarwanye. Sibyo? Uwo musimbuye yasimbura undi. Uwo musimbuye asimbura undi. Nta mpaka asimburwa na Meya. Meya asimburwa na Gacinya. Gacinya asimburwa na Muvunyi. Kugeza Muvunyi asimbuwe na Sadati, nibwo ikibazo cyaje. Ntabwo umusingi wa Rayon Sport ari score. Ntabwo umusingi wa Rayon Sport ari isura nziza. Ntabwo yigeze ibura isura nziza. Ndakumenyesha ko abaterankunga ifite uyu munsi badatandukanye n'abo yari ifite mbere. Rayon Sport yari ifite score, ntabwo yaje idafite isura nziza. Rayon Sport yari ifite Radiant, ntabwo yaje idafite isura nziza. Rayon Sport yari ifite Airtel, ntabwo yaje idafite isura nziza. Rayon Sport yari ifite abaterankunga, my dear friend, ntabwo yabazaga mu muhanda. Babaga bafite aho banegosia, babaga bafite amadokima asinywa yandikwa, amasezerano asinywa. Ibyo ni ibikomeye n'ibindi bintu byakorwaga mu muhanda. Ibyo ni n'abantu bagenda bagakereya. Arakanusha kutari gare kumbwira ngo Rayon Sport uyu munsi biro ziniya. Iyo biro hari abayobozi bayobereye batabyinjiramo for your information, batabijyamo ngo biraciriritse. Ntabwo Muvunyi yakunama ngo yinjire muri biriya biro. Ntabwo Muvunyi yabuze amafaranga yo gukodesha Robinya akamurira hoteli, akuri hoteli y'ibihumbi bitatu ku kwezi akayiba mu mwaka. Ntabwo yabuze igihumbi cyo gukodesha ofisi. Niba Prosper yarafasha abatoza staff akayishyira muri apartema umwaka, ntago yari kubura amafaranga gukodesha ofisi. Ibyo ni ibintu abantu bagenda bagakireba bakazana bitari byo. Ntago wajya kugira mu matsinda. Hari structure bakubaza, kafu hari ibintu kubaza, hari ibintu ukora. Sibyo. Ibyo ni ibintu abantu bazana bagakireya bitari byo. Umusingi wa Rayon retired yarawusheye, ntago yawubatse. Umusingi wa Rayon ni ba nyirayo, ni abakunzi bayo bafite ubushobozi. Andi ari bishingiyeho niho yashingiraga. Abo baterankunga Rayon Sport ifite muri mu mvugo uyu munsi bashobora
wewe uvuga ngo uyu munsi sinzaba n'ubusaba ngo imishahara ngo kera yari make no suko babara amafaranga amafaranga mu 2013 siyo uyu munsi uko ibirayo byaguraga siko bigura uyu munsi amafaranga agira agaciro bitewe n'igihe cyayo niba rero yahembaga 20 uyu munsi kabiri 30 ukaba bibara mu gaciro faranga nuko rigenda rihindagurika rizamuka so ibyo ntabwo ari umuntu yashobora kuba yaza akabashukisha prime zimya wenda zameza biri nkuko bivuga akabashukisha umusaraba umwe mukita mumugira president ndi kuvuga abo bantu intamzi nuko ni ikipe itarifite aho iri hanyaho aka kanya nta kintu ushobora kugenda ugatanga mu ikipe twa Rayon Sport ngo kuko ndi karenze cyandi emenza nyamafaranga nyatanze aya nani inshuro nizi ngo mite nitwa president wa ekipe bite nuko ifite umurongo kuba president ce n'est pas n'importe qui bitanduke nuko iri imizi kiri kuri uwo muhanda abanyamuryango bayo haje umuntu witwa munyakazi Sadati batari bazi cyane ariko mu gihe gito kitagera ku mwaka baramubonye nk'umujene ufite ubushake ukunze kipe utanga prime ekipe yatsinze kukiyongeye kuri icyo usanzwe bihitamo umuyobozi hagati yabo baricaye barabwo batari kuyu mujene muvunyi wayoboraga ikipe wasaga naho ari mukuru muri bo aravuga atari kuyu mujene witwa Sadatuje arimo aravuga ko afite imishinga afite ubushake bwo kutuyobora aravuga ko azabona miliyoni 60 buri kwezi Rayon Sport none ikaba yarenga amatsinda igatwara n'ibikombe bya Afrika ko dukunda Rayon Sport uyu mujene twamugiriye ikize ndibuka ko ubwo twakiraga muvunyi nkora kuri Radio DC yaravuze ngo nabwiye Sadati ni miliyoni 60 uzihorere Rayon Sport niyo yabona 30 gusa ishinga yawe ni isho kwinjiriza Rayon Sport miliyoni 30 zonyine Rayon Sport izaba ikipe idasanzwe muri Afurika dore umwanya turasaba abareyo nk'abakadere baraza kugushyigikira bagutore nyuma y'uko byanze imishinga ye yazanye n'iki by'uko byanze yiba Rayon Sport itara hatarabeshwe inzego z'igihugu ngo zize zinjire mu miyoborere ya Rayon Sport bari kwicara bakongera bakitora mundi nkuko bakuyeho gacinya nkuko bakuyeho ntamaka nkuko bakuyeho nundi bari kongera kuvuga bati uyu muntu twamugiriye icyizere nk'abareyo ariko turabona byanze reka tumukureho mu gihe cyo kumukuraho bya biciye mu zindi nzira byagiye muri RGB bijya muri ahandi bijya ahandi kururukururuzi bakururukururu ibibazo bya Rayon Sport byatangiriye ntagaraho byatangiye sinia naho isegonda hehe amasegonda ku itariki 7 z'ukwa 9 umwaka 2012 wari umuyobozi w'imena ariko biza ni ibintu byo mu mwaka oya buretse gatoya buretse gatoya ku itariki 7 z'ukwa 18 reka ndareka mbone ku cyanjye ku itariki Buretse ko mayobe demiritere. Buretse yes, ku itariki 7 z'ukwa 12. Nako z'ukwezi kwa 9 mu mwaka 2012. Wari umuyobozi w'Imena wa Rayon Sport. Inde? Charles Ngarambe. Asinya amasezerano na Meya Abdara wa karere ka Nyanza.
nibyavuzwe ko Rayon Sport isubira ku ivuko hari cyo kibazo karenze ko kwagi butari senior hari cyo kibazo Rayon Sport yari n'umunyamakuru kandi wari n'umunyamakuru hari cyo kibazo ubu bintu byavuye muri press conference hari cyo kibazo reka mbisubire reka mbikubwira neza Rayon Sport kuva nyuma ya genocide sibyo yagibamo ibibazo kimwe nuko no mu gihugu nuko bavuze ko byose nibyo byatangiye kugiye cya Sadat mu myaka 1980 ntabwo byatangiye kugiye cya Sadat mu myaka 2012 Espo yagiye gusubira Inyanza ariko byagaragaye ntacyo cyari bagenda mwibutsa ariko bihoramo muri police ari 2011 regisse mujye mureka dusubire mu mateka twibutse n'abanyarwanda twagiye gusanga ntabwo turi mu mateka hano turi mu cy'amateka niya twibutse amateka n'amateka kandi namwe muri kuzana amateka I'm not taking a look. Azakavuga ko yashoye ahombye miliyari ikipe ikongera igasubira mu muhanda ibintu byananiranye Rayon Sport ifite ibibazo mubabanjirije Jean Fidem kuyobora Rayon Sport hari ibyabananiye uyu mupapa yashyize ku murongo respect that tubire nyine nibyo twatuje Rayon Sport iri stable mu buryo buri financially ndabimushimira nzanahora mbimushimira financially kandi akubwiye ko ikipe itavize tayare kugura umukinnyi ariko kongera uzibwe I'm not going to be able to do it. Umugabo uri mu gihugu ni umuvunyi we
nibyo nyina Rayon Sports cyamunze football yacu kare oya bavibabaje ubwize ukuri ngiye hari ibintu muvuga nkumva harimo nagashinyaguro ariko namwe kamem oya Rayon Sports ngo equipe est stable financially itagura umukino iyo nibutse muri recruitment zishize Abedi yaragiye ku biro bya Rayon Sports inshuro enye Tujende gato. I'm going to go to the house. Ibyo urabizi ariko ushahara umba nta kintu cyagemagire reka ni umwanja arabizi ko aka kanya karenze ku isi hose n'utwa Alexis Sanchez mu kibe ya Manchester United ava muri Arsenal ntabwo batanze rekritoma tujye dufasha abaturage basobanukirwe abataka babiri kuza ugafata umushahara mwiza ukuye muri rekritoma ni ibintu bisanzwe abataka babiri kuri umuntu mubi abataka babiri Rayon Sports yazanye ejo bundi mu kwa mbere ishaka igikombe yabaguze angahe ni Fred Installation babiri ni Fred Installation ni Fred Installation I'm going to go to the house. Ngo si ibi byagenze bite ibi byanyu yibajije bigenda bite nyine ese amafaranga rayo yahembwe yavuye he uzi ko urebye neza kandi muzabibaza muzabimenya ni byahishwe bizamenyekana
ushobora gusanga umushahara wa Rayon Sport uyu munsi uva mu masezerano ya Skoro yo mu myaka ibiri imbere amafaranga Skoro yari kuzahareye mu myaka iri imbere Rayon yatangiye kuya konsoma uyu munsi yishyura imishahara warubizi ariko ko mu masezerano ya Makuru n'abizi n'abaza Skoro ko nayo n'ubwo abantu bari kuganira bakubwira bije tugomba ko umwe amakuru rero Rayon Sport iriguriza kugeza mu myaka ibiri irimbe Rayon Sport sezon iyi sezitangira buretse gato kare sezitangira kandi iriguriza no mu kibuga buretse siko bimeze twibeshya abanyarwanda sezon yatangiye hemba miliyoni 48 urabizi buretse gato yatangiye hemba miliyoni 48 bite n'abakinnyi yatakaje n'andi bakozi bamaze kugenda akanyi rwumba miliyoni 38 amezi 10 uramutse uhemba ayo mafaranga no stability yo guhembeza miliyoni no kuzuza ishyaka ko babanza kuzihemba se wagiye uhembesha babanza kuzihemba babanza kuzihemba Nande undi se uziko umushahara wa miliyoni 48 watwara igikombe ariko reje buretse gatore uziko amafaranga n'urugero turemo champion azindi zari zose nacyo bitwaye amafaranga simbi hemba itazabasha gutwara igikombe cya champion buretse biri mu bucuruzi bwa za champion n'ubuze ko bizagira ariko mureke nibyo uri wowe karenzi n'uri kurebya sevure n'uri kurebya ikibazo mbona kuri basiniyaze niko mbibona abanyarwanda abareyo imbaga y'abareyo ibakurikira buri munsi nibyo bisetse ugere wo kugitse cyangwa ugakomeza abantu manyishi hari ifoto twavuzeho ubushize yishyiremo hano aba bagabo hari ibyo bakoze ariko icyo nemeranya namwe nshaka icyo bita revolution mwemera ko revolution yo revolution iri wasi sibaho ukora revolution yo kwica ikintu ukora revolution yo kukigira kizima ndamutse ariko reje nje nakubajije nko kuvuga ngo umuntu yarazamwe we nakubajije ese kwakumbaza mu gihe cy'umurara n'umushinga umwe yamuze buretse buretse tubwira ikintu kimwe y'umukunzi wa Rayon ubajije ubajije ikipe yagiye mu matsinda ya Rayon ya ikipe yo kugiye cya Muvunyi sibyo APR yashoboraga kuguramo abakinnyi batandatu iyo kipe yarahembwaga yagiye nta kirarane irimo sibyo APR yashoboraga gukuramo abakinnyi batandatu ikabatwara uyu munsi iyo kipe itayadahemba mbwira umukinnyi umwe wajya muri APR agakina nuko yagiye muri politiki ya mbwira umwe muri politiki y'abanyamahanga ukinisha abanyarwanda gusa mbwira umunyarwanda uri muri Rayo wajya gukina muri APR oya oke reka mbaroshye nusi kubera iki nawe nawe rwose aho tubwire oke nawe ubwo ngubwo aho tubwire oya nawe kuko APR yakuyemo batandatu icyo gihe tubwire umwe muhire oya tubwire undi nawe none oya rero hakubereye iri stade reka nkorohereze stade sare nta kintu kimwe nyorohewe se ministre warufite mu kipe y'igihugu kubera iki se mu kipe y'igihugu iyo bano bahungu batwaye igikombe cya shampiyona bano bahungu batwaye krema ndetse na ntuza na yunuso mu kipe y'igihugu bahure na mitima n'indwe ugira ngo ari ntuza obuse yo kubanza mu gihe cyose tayashi two kujya tuyo by'abanyarwanda kandi ni byiza mu kipe y'igihugu azaba akiyoboye cyane kandi ngenda kumva cyane uri umuntu muri position muri iki kibazo cya Rayon Sport kuva cyatangira nawe ariko yego wowe umuntu you have to ugomba gukonvinka abantu kugira ngo abantu bumve ariko nawe bakonvinka yes the same case nanjye niyo mpamvu rero ngo bakonvinka kugira ngo stable financial na kipe yavuze ngo umuntu wize ubwo wa Rayon Sport na kuba bretse gato umuntu wize ubwo bretse gato ukomeye cyane nuko icyo guheraho kirahari bitandukanye nuko yayisanze oya nta kimwe ikipe ikirabule mu kibazo muri cyose bya finance icyo wera umwire niva ariko ni karenzi kuba ikipe niri mu mwenzi ariko mukaje ubwa n'umukibare mukayangaraga n'umukibare akandi mu Rwanda baba bateye agahinda umunyafatika abaye muri Rayon Sport uzo bazi mu mwereke vaza mbwira nabaye muri za Rayon Sport uzo zinda hemba ibaze ko yaje na mafaranga n'emeje yashaka ko mafaranga urumva ko mwire Rayon Sport eme yereka ko yarashaka no mwira izina ndakubaza namubaza yasana mu Rayon Sport ni ikipe yafana nanga ari ikipe kazi kamana mahanga ngo mpamvu turasimburana gutya gutya ariko hari ikintu kindi nabonye pe ministre uri mu ministre tu hadicani akiri message ariko dusoma umuntu n'umusumukiye wa Sport n'umuzireba yavugaga ati nari mbwaje ati simurahembwa kubera ko ibyo hari byo twavuganaga buretse gato yarambwiye ati barangurije hari ibyo twema ambwira bya banki yumvise twema tugana ariko ikirimo ni iki byibuze umukinnyi wa Rayon Sport
afite icyizere n'umukinnyi wa Rayon Sport twagana aruzi se wambuwe ahubwo se batamburaga ni bose barira aho ariko byibuze iki umukinnyi nagira n'ikibazo iki bigayimo amafaranga yo kumuguriza icyo ni urukinenga ministre Julienne wari wa sport minsi yashize yigeze kuvuga Rayon Sport cyo givuye mu matsinda avuga ko yibutse ko Rayon Sport ari ikipe y'Imana siho hari umuntu wari uri bayakira muri stade koko ntiyabeshye iyi Rayon Sport iri kubaho gutya imeze nk'umuryango navuga ngo urya bagahaha bikagenda gutyo kuva ko bihagije igira amahirwe ni ikipe y'Imana kuba nka Kiyovu yahise isenyuka ariko mvuge gutyo isi isenyutse n'ibyo mushimereka igira amahirwe AS Kigali Shema bagiye ku ruhande gato ariko yamaze gutwara ibikombe imyaka yikurikiranya kandi nabo bashobora kugaruka ariko yagize nk'ayo mahirwe igira amahirwe isanga polisi ntabwo muri gahunda nta bikombe ntimenye bitamunshi mu ntego zabo ni umutekano w'abantu n'ibintu nibindi nibindi ariko iyi Rayon Sport yubakitse itya itashobora kugura umukinnyi w'agapingane n'umwe iyi Rayon Sport nta gikombe yatwara ni wahe imyaka 10